Rastafari ukwemera kwavuye mu gace gakennye ka Jamaica ugakwira isi yose kubera Bob Marley. Abantu bagera mu 100,000 basabwe n'ibyishimo ubwo babonaga indege izanye umwami w'abami wa Ethiopia Haile Selassie yururuka ku kibuga cy'indege cya Kingston muri Jamaica muri Mata mu 1966. Benshi muri abo bantu bafataga Selassie nka Messiah, nk'umucunguzi, umuragwa w'icyo bitaga ingoma ya Salomo. Abo nabakomoka ku kwihuza k'ubwami bwa Salomo wa Israel n'umwamikazi Sheba watwara ku bwami bwa Saba bwahoze muri iki gice ahari Ethiopia, Eritrea, Djibouti na Yemen. Ibyo benshi mu bari baje kwakira Selassie ku kibuga cy'indege bari mu bagize amatsinda mato y'idini ryahohoterwaga n'abategetsi kuko ryangaga ibitekerezo by'ubukoloni byari bifite imbaraga kuri iki kirwa kuva mu myaka y'1930. Abagize iryo tsinda bakoreshaga izina Selassie mu kuvuga bari bo, na mbere y'uko uyu witwaga Tafare Makonnen yimikwa nk'umwami w'abami, izina rye rikabanzirizwa n'ijambo Ras risobanuye igikomangoma, rikaba Rastafari bivuze igikomangoma Tafari, nk'uko ari izina risanzwe rye Tafare Makonnen. Rasiki umwe mu bakuru bebera Rastafari wa Kingston muri Jamaica avuga ko wakira Tafare Makonnen byari ibintu birenze, ni ikintu kitigeze kiboneka na rimwe mu mateka, kandi kuri bo nk'aba Rasta bari bihishe kubera gutotezwa na leta na rubanda. Umwami w'abami yazanye ibyishimo bidasanzwe kuri bose. Uyu munsi nyuma y'imyaka za 40 yo gutotezwa, uku kwemera kuremewe ku isi kubera injyana ya reggae hamwe n'uwayimenyekanishije cyane ku isi icyamamare Bob Marley. Uyu Bob Marley akaba yarabayeho hagati y'umwaka w'1975 atabaruka ahindukira ava ku isi mu mwaka w'1981. Nubwo bisa naho ari ukwemera kw'abantu ugereranyije bake cyane, iyi myemerere abayifite bafite imyanya mu nteko ishinga amategeko kandi ifite ijwi ryumvikana muri icyo gihugu cya Jamaica. Indamukanyo ya One Love. Mu mwaka w'1930 uku kwemera kwahereye mu cyaro cya Jamaica ari nk'uruvange rw'amadini abiri, irya mbere ubukristo bwazanywe n'abamisiyoneri bera, hamwe n'ukwemera kw'abakunda igihugu bahamagariraga abantu gufata Afurika nk'iwabo aho bavanywe, no gutekereza kuzataha bagasubira muri Afurika. Imwe mu majwi yari akomeye cyane kuri ibyo bitekerezo bya Pan-Africanism byo gusubira muri Afurika ni iry'umuhanga mu mitekerereze w'umunyajamaica Marcus Garvey, ari nawe washingiweho ibitekerezo bya Malcolm X hamwe na Nation of Islam muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Marcus Garvey yari umwe mu ba mbere batekereje guteza imbere ibitekerezo byo kwishyira hamwe no kwibohora kw'abirabura. Yashyize intego ze mu ntego igira iti: Imana imwe, intego imwe, igitekerezo kimwe. Interuro yasorezaga himbwirwa ruhame ze, kandi abo mu kwemera kwa Rastafari baje gukuramo indamukanyo igira iti One Love. Marcus Garvey kandi yateje imbere igitekerezo cy'ukunga ubumwe bw'amoko yose y'abirabura ku isi batatanyijwe n'imbaraga z'ubukoloni no kugirwa abacakara bagahurira ku mana ya Ethiopia, abisanisha n'inyandiko za Bibiliya zivuga kuri iki gihugu cyonyine cya Afurika kitakoronijwe. Ibitekerezo bya Marcus Garvey byahuzaga n'iyimiko rya Selassie umwami w'abami mu 1930, kandi byahaye intangiriro ukwemera kwa Rastafari nk'uko umuhanga akaba n'umwarimu wa teolojiya wo muri Jamaica Noel Leon Erskine abitangaza. Professor Erskine avuga ko Marcus Garvey abarasta amufata nk'umuhanuzi, yari yaravuze ngo reba Afrika, reba Ethiopia, kandi ngo yasuraga Jamaica bakabona abo mu bwami bw'Ubwongereza bunamira umwami w'abami Haile Selassie umwirabura babihaye igisobanuro kidasanzwe. Selassie amaze kwimikwa, abayoboke ba mbere ba Rastafari nk'idini batangiye kwigisha ku mihanda muri Jamaica. Ababitangiye nka Leonard Howell batangira kubwira abatuye mu duce dukennye kwibohora no kuva ku mwami George wa gatandatu w'Ubwongereza bakayoboka ubwami bwa Ethiopia bwa Selassie. Mu mwaka w'1934 Leonard Howell yatawe muri yombi na polisi akatirwa gufungwa imyaka ibiri ashinjwa kugandisha no kugumura rubanda. Ibi byatangije imyaka 30 yakurikiyeho yo kwibasira no gukurikirana aba Rastafari muri Jamaica. Itandukaniro ry'ubwami, ubwami bw'ikibi n'ubwami bw'icyiza. Ku ba Rasta, Babiloni isobanuye gukandamizwa, kandi kuri bo Icyongereza ni ururimi rw'umukoroni wabambuye indimi zabo. Batangiye kwigisha abantu kuvuga Icyongereza ariko bakoresheje kukivanga n'andi magambo yabo, akaba ariyo mpamvu muri kariya gace ka Jamaica ndetse n'abarasta bakoresha Icyongereza cyuzuyemo amagambo ashabikiye ku zindi ndimi zo mu gace ko muri Jamaica cyuzuyemo slang nyinshi
gifatwa nk'icyongereza cyihariye cy'umwihariko wabo cyuzuyemo serenge za Kirasta. Professor Erskine avuga ko ururimi ari ikintu cy'ingenzi mu kwemera kwa Rastafari. Avuga ko babonye ko ururimi ari intwari ikomeye y'abakoloni, kuko ikintu cya mbere bakoze bageze ku butaka ni ukubuza buri wese gukoresha ururimi rwe. Abarasta banze icyongereza baravuga bati duhimba urundi rurimi dukoresheje amajwi. Nuko bakoresha ijambo Babiloni basobanura ubutegetsi bwose bukandamiza nk'ubuvugwa mu gice cy'ubucakara n'ubunyage bw'Abanyayisiraeli muri Babiloni mu kinyejana cya gatanu mbere ya Yesu. Bagakoresha Zion, ingoro y'amateka y'umwami Dawidi i Yerusalemu, mu gusobanura igitekerezo cy'ubutaka bw'isezerano. Rasiki avuga ko izi ntekerezo zisobanurwa muri uku kwemera. Bamwe bafata nk'idini kuko ari igitekerezo cyubakiye kuri Babylon system. Tuzi ko mu byanditswe Babylon ari ingufu zashakaga gutegeka isi, ingufu zikandamiza Abayisiraeli. Barasta imigirire nk'iyo ngiyo niyo yitwa imigenzereze ya kibabiloni, Babylon system. Avuga kandi ko mu guhura no guhuza k'umwami Salomo n'umwamikazi wa Sheba havutse umuhungu. Guheraho Yerusalemu ishaje yimukiye Yerusalemu nshya muri Ethiopia. Rero Sioni ifatwa nk'icyavuye mu guhura kw'izo ngufu z'ikiza gihagarariye ubwami bw'ikiza ku isi. Ubutumwa burwanya ubukoloni bw'ukwemera kwa Rastafari bwatumye ingabo z'Abongereza zitangira gukurikirana abafite iyo myemerere igitangira. Nyuma yo kumara imyaka ibiri afunze, Ronald Howell yasohoye igitabo yise Urufunguzo rw'isezerano, The Key of Promise, aho yerekana byinshi ku mitekerereze byaje gushingirwaho na Rastafari nk'ukwemera, nubwo ibi byamuteranyije n'abategetsi kurushaho. Yafungiwe ahashyirwa abarwayi bo mu mutwe, kuko muri icyo gitabo yise Papa, umukuru wa Kiliziya ya Gatolika, Satani si ikibi, kandi avugamo kuba hejuru y'abandi kw'abirabura. Asohotse muri ibyo bitaro by'abarwayi bo mu mutwe, Leonard Howell yashinze umuryango w'abarasta uzwi nka Pinnacle mu gace ka St. Catherine mu majyepfo y'ikirwa cya Jamaica. Ibi nanone byamusubije mu mboni z'abategetsi, yarongeye akatirwa gufungwa imyaka ibiri muri gereza ku byaha byo kugumura no kugandisha rubanda. Kwibasirwa byarakomeje. Mu mwaka w'1950 abategetsi basheshe wa muryango Pinnacle yashinze, kandi mu mwaka w'1963 ubushyamirane bw'abategetsi n'abarasta bwari bugeze ku gasongero. Urugomo rukabije rwatumye leta itegeka ko abarasta bose aho bari hose bafatwa ari bazima cyangwa bapfuye. Nubwo nta mibare iriho yatangajwe n'abategetsi, bivugwa ko ku mezi yakurikiyeho abarasta barenga 150 bafashwe bagakorerwa iyicarubozo bikarangira bishwe. Nuko umwami w'abami yaje muri Jamaica hashize imyaka itatu. Amashusho yerekana imbaga y'abantu bishimye cyane ibyiganira kwakira Selassie n'uburyo nawe yabaramukije n'ubwuzu bwinshi, kandi urugendo rwe n'amagambo yabwiye leta ya Jamaica byatumye ihohoterwa ku barasta rigabanuka nubwo ritashize burundu. Ubwa Rast igi ibi byashyize Selassie ku rwego nk'urw'Imana, Kristo wa kabirushe. Yongeraho ku kimwe na Kristo wamaze iminsi itatu n'amajoro atatu mu butaka bw'isi, habonetse kuzuka mu minsi itatu Selassie yamaze muri Jamaica, bifatwa nko kuzuka. Professor Erskine avuga ko muri urwo rugendo Selassie yabwiye abarasta ko we nk'umukristo atari we Mesiya, kandi yasabye ko muri Jamaica bashinga ishami ry'itorero orthodoxe rya Afurika. Ni iki abarasta bamusubije? Nuko na Yesu yakoze nk'ibi. Bamubwiye ko ubwo Yesu bamwitaga Mesiya yasubije ko nta mpamvu yo kumwita Imana, ko nta mpamvu yo kumwita abatwa. Rastafari si idini ni ubuzima. Abajijwe niba Rastafari ishobora kuba idini, Ras Igi asubiza adashidikanya ko ari imyemerere ishingiye ku buzima, imibereho mu butabera n'uburinganire bwa bose, imibereho yo kwakira no kwihanganira ingorane mu buzima, kwiyumanganya no kwitekerezaho bigeze kure meditation, hamwe no gukoresha mu rugero igihingwa gitagatifu ganja cyangwa urumogi. Rastafari kimwe n'andi madini yigisha meditation, kwitekerezaho bigeze kure, kuri yo ibisubizo byinshi biva muri wowe aho kuva hanze mu bandi. Kubwa Ras Igi, imibereho irimo nko kutarya inyama, kutikoza ikintu cyogosha ku mutwe bisobanura impamvu batiyogoshesha, kwitekerezaho meditation no gufata urumogi mu rugero bisobanura ko ushobora kugera ku rwego rw'ijambo jya umuremyi. Ukwira kwa rege ku isi. Professor Erskine yibuka ko ubwo yakuraga muri Jamaica ingoma cyari igikoresho kibujijwe mu rusengero. Avuga ko akura mu myaka za 40
bamwe mu bantu bakuru bari bakivuza ingoma akibuka ko yajyaga kuryama ingoma zikivuga ijoro ryose. Kuri Erskine, ubuhanga budasanzwe bwa Bob Marley bwabaye kuvanga cya gikoresho kitemewe mu rusengero, gifatwa nk'igishenze n'abakoloni ariko kivuzwa hose mu mihanda n'ubutumwa bwa Rastafari. Nibwo buryo yabashije gukwiza hose ku isi ubutumwa bw'uko kwemera. Erskine avuga ko Bob Marley yageze ku bantu benshi kurushaho mu itorero ryari kugeraho riciye kuri radio. Aba bantu bafatwa nk'abo hasi kurusha abandi muri sosiyete, batagira inkweto, batagiye mu ishuri, babashije kwigaragaza biciye mu muziki. Gusa kwamamara kwa reggae babaye inkota y'amujyabiri ku kwemera kwa Rastafari. Ikiragano gishya cyo mu myaka ya za 70 kihuje cyane n'injyana ya reggae, maze haboneka ubushobozi no kwigenga mu bijyanye n'imari kuko uwo muziki wabashaka kugira icyo winjiza. Ariko uyu munsi Legisani yavangiwe n'ibyo twakwita uburenganzira bwo guhanga n'inyungu. Iyi njyana irimo guhinduka kandi iragenda ikendera itakaza umwimerere wa reggae, ariwo kuba imbaraga z'ubutumwa itwara: ubutumwa bw'amahoro, ubutumwa bw'ubwikenge, ubutumwa bw'urukundo, ubutumwa bw'ubutabera. Inyungu za reggae zigomba gusangirwa n'umuryango mugari w'abarasta, bityo buri wese akungukira muri uyu muziki w'igitangaza washyize abarasta ku ikarita y'isi. Ibisa n'ibyo kandi biba no ku isoko ry'urumogi n'imiryango y'abarasta. Iki avuga ko abantu be bakomeza gukurikiranwa kuko bahinze urumogi ganja wo gukoresha mu buzima bwabo, mu gihe ubuhinzi n'ubucuruzi bw'iki cyatsi ari business ikomeye igamije inyungu. Hejuru y'ibyo byose ariko, ikidashidikanywaho ni uko ukwemera kwa Rastafari kwabaye kimwe mu bintu by'ingenzi mu buzima bwa Jamaica. Nk'uko Professor Erskine abivuga ati, ntabwo wavuga umuco nyawo wa Jamaica utavuze Rastafari ukwemera kwavuye mu gace gakennye ka Jamaica ugakwira isi yose kubera Bob Marley. Amazina ye ni Robert Nesta Marley, yamamaye nka Bob Marley. Yavutse tariki 6 Gashyantare 1945, yitarura isi tariki 11 Gicurasi kwa gatanu 1981. Se yari umuzungu w'Umwongereza, uri umusirikare mu ngabo zirwanira mu mazi, naho nyina akaba umwiraburakazi w'Umunyajamaica. Yamenyekanye nk'umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo mu njyana ya reggae. Indirimbo ze zikaba zari ziganjemo ubutumwa bw'urukundo, amahoro n'ubutabera. Yabaye impirimbanyi y'amahoro akiri muto, ayobowe n'imbonezabitekerezo imyemerere ya kirasta Rastafari. Mu mirimo yakoze atari yegurira umuziki, yabaye umukanishi. Ubuzima bwa gikene Bob Marley yabayemo akiri muto bwatumye amaze kubona amafaranga akunda gufasha abari mu bibazo. Uburyo ashoboye yagiye abashakiraho kuba. Mu gihe yari amaze kubona amafaranga, ntiyakunze kuba mu buzima bwa gikire. Yakundaga kugenda n'amaguru asuhuza abantu ahuye nabo ku muhanda, abo yitaga abavandimwe. Bob Marley mu buzima bwe ntiyaryaga inyama, yaryaga imboga n'ibindi biribwa bikomoka ku bimera. Nyuma y'umuziki yakundaga gukina umupira w'amaguru mu buryo buhebuje. Mu gukina uyu mupira niho yakuye igikomere kwino hari mu mwaka w'1977. Bivugwa ko iki gikomere aricyo cyaje kuba intandaro y'urupfu rwe, kuko cyanze gukira bapimye basangamo kanseri. Yabwiwe ko bagomba kumucino mu rwego rwo kumuvura, ariko yaranze ku mpamvu z'imyemerere ye. Aho yavugaga ko umubiri ari ingoro y'Imana, nta mpamvu yo kuyisenya icamo ibice. Ubwo yashyingurwaga Bob Marley mu mva ye hashyizwe mu gitari umupira w'amaguru n'ibibabi by'ikimera yitaga gitagatifu marijuana. Amwe mu magambo ye ya nyuma yagize ati, amafaranga ntagura ubuzima. Bob Marley amateka amubitse nk'imirimbanyi y'amahoro, aho yatanze ubutumwa bw'aho buri wese agomba gufata undi nk'umuvandimwe we, ndetse akabaho kwimakaza urukundo binyuze mu koroherana no gukoresha ukuri. Bob Marley kandi afatwa nk'inkingi ya mwamba mu muziki wa reggae, cyane ko ubutumwa yatangaga yifashishaga injyana y'umuziki ya reggae. Ibi bikaba bituma afatwa ku rwego rw'isi nk'umwami w'iyi njyana. Ibi kandi ntibisigana no kuba ari umwe mu nkingi za mwamba kwimakaza imyemerere ndetse n'imibereho ya kirasta. Urukundo rumwe rutagira imipaka, urukundo rutagira ibara, urukundo rwuzuye, urukundo ruzikiye ku mutima. One love, one heart. Ja Rastafari.